Hello everyone, I hope kumwe simisi mumeze neza wa uri muri Afrika, muri Europe, muri Australia, muri Canada ndetse no muri Amerika ikaze cyane rero aho muri hereriye hariho hose. Tugiye kujyana I Musanze tuvuye I Kigali. Murabona ko nago ndi jyenyine ndi kumwe n'abandi bantu gusa bose nago bashaka ko yenda amasura yawe yagaragara ariko uko biri bugende bamwe baraza kugenda bisangamo dukomeze kutujyane rero hari kuwa gatandatu kuri 25 z'ukwezi kwa kabiri kubera ko hari habaye isiganwa ry'amagare byabaye ngombwa ko tuzinduka murabona yuko twe tugeze kure nago murabona ko byari byifashe na kintu turafata naki ariko na kibazo biraza kugenda neza nitugera ubuhano tugeze bahita ku kirenge nimba nibeshye neza abantu bamuhazi muraza guhita muhamenya so uri hafi yo kugera kwa Nyirangarama kandi murabizi neza ko kwa Nyirangarama umuntu yahageze no guhita uhagarara kwari hose rero tuba turahageze byose ntago ariko twabifashe mushusho yose ntago ariko twayafashe gusa n'ingenzi niyo twafashe hano rero bisanzwe nk'uko nyine biri nko mu mategeko modoka yose hageze irahagarara haba ari mu mabisi cyangwa se amamodoka y'abantu ku giti cyabo arahagarara mukajya gufata icyo kurya cyangwa se icyo kunywa yaba ngombwa mukagenda muri restaurant mukicara gusa icyo namenye yuko nuko haba restaurant y'aba VIP ndetse niringaniye ahangaha rero nari ngiye gushaka akantu ko kunywa murabibona uko nari nambaye ntabwo nari nambaye inkweto ndende kubera ko igihe cyazo cyari kitaragera byabaye ngombwa ko niyambarira inkweto ziciye bugufi mu gihe ubukwe butaratangira nk'uko turaza kwibona ahangaha rero ndi kubereka mu misozi murebye namwe murabona ukuntu ari ni mu cyaro kabisa nk'umukobwa cyangwa se umuhungu avuye hariya ahantu akaza nk'I Kigali cyangwa se nk'umukobwa bamushaka uturutse hano kubatisha hehe no kuzasubirayo so rero twarakomeje turagenda tuganira twarakomeje turagenda tuganira nk'uko muri kubibona ku masura yacu cyangwa se uko tugaragara ndetse n'abatari kugaragara batumye nyine ikiganiro kigenda neza ubu noneho tugeze nibwo tukinjira mu mujyi wa Musanze ndakeka ari nk'ubwa kabiri ngezeyo ngo ubwa kabiri ariko ubwa mbere rwose ntabwo navuga ngo narahagiye nyine ndahamenya nagiye ngiye mu biro kureba ibirunga ni mu birungara ntabwo mbyibuka neza tujya no ku mupaka ndakeka n'iyo videwo bamwe muri mwe mwarayibonye kandi mwatubwiye ko ya nziza yanarebwe n'abantu benshi so yari yashyize kuri Dona TV nayo yashyize kuri Dona official ubu ngubu harimo ikibazo ariko ndakeka bizatungana nibigenda neza nzababwira ariko mu gihe bitaratungana ndi gukorera kuri Dona TV show umuntu mushyashya hano ubona ko video ari nziza cyangwa se ushaka kuba yadukurikirana umunsi ku munsi ya kanda subscribe kugira ngo indi video itazagucika tugiye kuzadushyiraho ibintu byiza tugiye kuzadutembera ahantu heza tubarangire ahantu heza wakuri ibintu byiza ahangaha twari turi kujya mu kizungu I Musanze ahantu bita mu kizungu gusa kubera ko bwari ubwa mbere twarabanje turayubamo dukatira ahantu hatariho twari gukatira ngo kuri hoteli yitwa Fatuma Hotel
hazamo miscommunication dukatira hatariho, ariko nyuma twarahamenye twifashishije abapolisi. Burya rero n'uyo uzifashishije polisi izakuyobora neza. So tugiye turakasirena, tugiye aho bita mu kizungu, hari amazu meza, hari inzu nziza cyane zo kuraramo, ndetse nimba wifuza no gukora ubukwe wagenda ahantu heza mu kanya ndahabereka. Mugira amatsiko muze kuhareba, icyumba cyiza ndaza kuberekana, etaje nziza nakunze ngo nzayubaka, ninapfa nzayubaka. Guys, rero murabona uko byari bimeze. Rero murabona uko nyine twakomeje tukagenda, murabona ukuntu ari heza. Namwe nabaho nababwira ngo namwe muzajye kurebayo, mugera ahantu hitwa mu kizungu, murebe ukuntu narahakunze pe, narahakunze nimwabyumva. Nubwo ngubwo twari tugezeyo, twari twatashye ubukwe, buri bose amurari tuhagereye nko mu masaa 3. Guys, murabyumva, abamama twe tujyanye bambaye neza beza, twinjira aho muri ino nzu nziza irimo jaride nziza. Iki narahakunze pe, ntabwo mwabyumva. Murabona umumama wacu yaberewe, arinjira nanjye ubwo ngubwo akanyota kari kanyishe, mfashe icyo kunywa. Noneho kakazonye yanze nako ngiye kwireba ukuntu imeze neza cyane. Murabona ukuntu hanze hameze, akajaride keza. Ewan, nubake inzu uzashyiremo jaride kuko isa neza, umuntu wese uje akifuza kuba yahaguma n'umuhumuro waho noneho hano hari jaride. Guys, uba ari mwiza cyane, uba wumva utakwifuza kuhava. Nuko nguko byari byifashe, murabona ko ari heza cyane. Ubwo njyewe kagurumba nagiye kumwe n'umuntu witwa Kazungu umutaxman. Ubwo murabona inyuma yanjye hari akazu keza, keza ninapfa nzakubaka. Aho noneho n'ukuntu hari hameze, harimo akabari, harimo ahantu bakorera ubukwe heza heza cyane. Nawe nimba ushaka kuhakora ubukwe, guys, kari akazi ariko tuzakubaka. Zino modoka rero zari z'abageni zatangiye kwitegura ubukwe, muze murebe ahandi hantu heza heza. Bahita mu Bwiza Garden, nimba hanarasomye neza ni mu Bwiza Garden. So murabibona mu kizungu, murabona ukuntu hameze, abantu b'abandi nabazanyemo. Murabona buno bukwe, bake beza, bake beza. Ega ni heza pe, siko batuma abantu twari twarikuyemo ibintu by'ubukwe, ariko batuma koko dukora ubukwe pe. Nanjye ngaho ko nari nambaye, nambaye neza, ariko byaje kuba ngombwa ko mpita nsubira muri gare nyivuga uko nari nambaye. Byabaye ngombwa, ntabwo numvaga ko nakwambara kuriya, nakoze amakosa. Ariko na nubwo ari amakosa, nagiye gufurisha amakote yanjye, biba ngombwa ko nari nzi ko ari ibintu bidatinda, noneho biza kuba ngombwa ko baguha iminsi. Nsanga ni iminsi bya bine, gati n'ubundi reka mbikoreshe nambare ibisa. Gusa ntabwo ari byo nari nateguye ko nambara, nuko habayemo gutinda kujya gufurisha. Bame gahunda yo kuwa kabiri saa moya, bagira gahunda saa moya zuzuye ngo nzaba ariho njya kuyifata. Hano nakoresheje byabaye ngombwa ko rero nambara iriya outfit mwabonye. Hano rero nari nzamutse ngiye muri gare, nsubiye kuhareba ndi kumwe n'umuntu witwa Kazungu. Rero umuntu wese wifuza kuba yamugira akatwara neza,
cyane ni 0 7 8 3 74 3 bamwita Kazungu. Yego twara neza cyane, ukubahiriza amasaha nawe yubahiriza amasaha bye. Twarakomeje turagenda rero duhura nabo, uno mukino ntabwo nzi uko witwa ariko ndaza kumenya ukuntu witwa. Barimo barawinjoyinga pe, banze bimeze neza ariko nabonye abashaka utabimenyereye bakugonga, bisaba kujya mu muhanda ari ibintu wamenyereye. Dore ya hoteli rero nababwiraga ngiyo imbere yacu yitwa Fatuma Hoteli ya ubwo dise dukata tugiye kujya muri gare turebe ukuntu byifashe. Ngiwe nubwa mbere ndabanyuze muri gare, ngiye kureba uko biba bimeze. Mwebwe mumeze neza ariko ndizera mumeze neza, twidukana umunsi wose uko biraza kugenda. Nubwo mutari kubona isura yanjye, ndi kugenda mbereka aho ndi kujya hose. Murabona yuko Musanze nayimi namwiriho, ndashaka ko mujya kuhareba mukareba ibyiza byaho, namwe mukagenda. Njye mbashishikarize kujya muri karitsiye mu Kizungu, ni heza mwabonye. Nimba ufite fiance rwose wahakorera ubukwe, ushaka kuruhuka wajyeyo. Ndaza kubereka ka etaje nakunze, bambwiye ko kuraramo ari 2020. Mpita mvuga burya nanjye ko nayatanga. Rero ushaka kuruhuka, ushaka kuba na bintu byinshi, wajya kuharuhukira. Gusa ikibi nahabonye ni uko aho hantu kuba waharuhukira kandi hakorerwa n'ubukwe, byasaba yuko ujyayo mu minsi y'imibyizi cyangwa se mu minsi y'akazi waratse konji. Nimba ufite akazi, ndakeka ariko umuntu wajya kuruhuka afite akazi ino nk'ibisanzwe. Nakomeje njya muri gare nk'uko nari nababwiye, ibaze ko nijyanye abo twajyanye n'abasize, ahubwo nashakaga kongera kujya gusubira mu Kinigi ariko mbona biraza kugorana. Nyine nshobora kwica amasaha ariko cyangwa se ngongera nkasubira kuri boda. Nimba bahita cyahinda ntabwo mbyibuka neza, gusa numvaga nasubirayo nongere ndebe uko ku mupaka bimeze. Nimba kujya muri Uganda byaba byoroshye, ngo nabwo tuzajya kuhareba, na biza kuba ngombwa ko nakwica amasaha. N'aba bantu twajyanye bigaza kumera nk'aho tuburana cyangwa se bikamera nk'aho ibi nabishyize ku mutima cyane. Gusa nabwo nari ndi gucungana n'amasaha kugira ngo naho nze kuba mari nk'uko mbigombwa cyangwa se nk'uko mbisabwa. Ko rero twaragiye twikoza muri gare nk'uko muri kubibona, noneho tureba ibyari bitujyanye. Cyane cyane ko njye nari ubwa mbere nari ngiye kujya muri gare ya Musanze, nahacaga gutya ndetse kari ubwa kabiri mageze. Rero nagombaga kujya kureba uko byifashe. Ubwo rero turakase tujya muri gare ya Musanze. Mbega manuwe, noneho kwambuka kugenda umuntu wese utwara muri Musanze zebra crossing, ubanza unahumirije ugomba guhagarara kuko haba hari abantu
polisi igeraho ikabwira imodoka ati mukomeze mukomeze, abantu ikabahagarikaho kugira ngo ihagarike abantu. So rero murumva ko hari urujya n'uruza rw'abantu, ifite abantu. Icyakoze ikintu nahabonye, ifite ibyo kurya, gusa sindi shuwa ko bidahenda, ntabwo mbizi neza, ariko ifite abantu benshi benshi benshi. Urabibona ko nageze muri Musanze rero muri nari ngiye kuvuga ngo kuri bus stop, ariko hano ho murabibona ko ari muri gare. Murabibona ko ari urujya n'uruza, abantu bari guhaha muri gare, barimo barafata amatike ajya hehe na hehe. Hano ushaka no kujya muri Uganda wajyamo, ushaka kujya muri Uganda wajyayo. Reka rero twakire bano batumirwa bacu duhuriye muri gare i Musanze. Yewe nitwa Nkundiwera Joseph, nkaba nkorera hano muri gare kuri Friends Bus. Mugenzi wawe? Nanjye bahita Dushimimana Richard, ku mazina yo bazi yagasima bahita Mbonabita. Kubera iki se bakwita Mbonabita? Mbonabita ni iry'agasima hano, buri mukiriya wese uhageze ashaka ibirayi, imboga, imbuto, uwabaza Mbonabita bahita bakunyereka kabisa, buri wese abarezi n'umucuruzi uwo ari we wese, haba bagenzi banjye dukorana. Twewe njyewe ni ukuvuga ngo kampani yanjye Jana Abantu Bugande, nkorana na Nyiraburakeye Nura, tukajyana abantu bagiye i Bugande, ari abagiye Mbarara, Masaka, Hoima, Kabare, Cabashiga, Toro, Mubende, Gasese, Rwetre, Mitiana, Cankwanzi, Kagagi, Kagano, Petipoto, aho hose tukagenda tuyobora abaturage batugana kuri ajanse yacu. Tukaba dukorera Rubavu, Kongo, Musanze, Kampala. Na Kongo mushobora kugezayo umuntu? Ubwo si ibiciro biba ari bimwe? Nyine uko urugendo rwawe rungana niko n'amafaranga aba agize gute angana. Ko ntabwo umuntu ugiye Mbarara aguha muca nk'agiye Kampala. Ubwo ni ukuvuga ngo umuntu ushaka transport ijya ushaka kujya i Bugande ni njye wareba na bagenzi banjye dukorana. Njye mu buzima busanzwe ndi umukarasi, nta kindi kintu nkora ni ubukarasi gusa. Mu bintu bihari hano serivisi ihari, iyo ushaka ibirayi waba uri i Kigali ndabikoherereza byakugeraho mbere, wabibonye ko ari byiza nanjye mba ndaguhereza ibintu byiza ukabyishyura ari uko bikugezeho, haba imboga haba imbuto, buri kintu cyose ukeneye hano i Musanze. Ni ukuvuga ngo wowe ufata ibirayi yenda tuvuga nk'ibiro nka 200 ukabyohereza, yamara kubibona ukaba ari bwo umuntu akwishyura? Cyane kabisa, ngenda kwizera, urumva ni icyizere ngiye mba nakugiriye byanga byakunda. Mbese nk'ubu ngubu duhuye bwa mbere nshobora kuza kubwira ngo ushaka nk'ibiro 200 ukabyohereza? Nako kanya kabisa, mpita mbikoherereza, hari mbihereza imodoka hano waba za ajanse ndazibihereza, haba imboga haba imbuto, wowe ubyishyura ari uko wabibonye bikikugeraho, kuko nawe mba ndaguhereza ibintu byiza bikugeraho, wabibona ko ibyo uzi ukabyishyura nta kibazo. Nk'uko nari nabibabwiye rero, ubukwe nibwo bwari bwanyanye, murabibona neza ko ndi mu bukwe, abageni bacu barasa neza, tubona aho tunabifurize urugo ruhire, muzabyariho ngo nakobwa abageni bacu. So rero video yacu naha irangiriye, nimba uri mushyashya kuri ino channel wakanda subscribe, ukibuka no gusharinga abashuti bacu, kuri mudusupporting guys, tubone uko dushyiraho izindi video, dufite abantu badushyigikira. Don't forget to subscribe. Bye.